bene data mukunda ijambo ry'Imana munezezwe iteka no kuritega amatwi kandi rikabagirira umumaro. Nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu, izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Nanone muri uyu mwanya tugiye kongera gusangira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana twabonye ko rifite umumaro. Ijambo ry'Imana twabonye ko rifite imbaraga. Ijambo ry'Imana twabonye ko ari inkota icyaya mu mugi yombi. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Muribuka yuko mu kigisho cyatambutse ubushize duheruka kwigana, twari turi kureba ameza y'imitsima. Twari turi kureba ngo mbese ameza y'imitsima ni iki, kandi ameza y'imitsima yarateretse, mbese umugambi wayo ni uwuhe ku Mana, mbese umugambi w'umwanzi ni uwuhe kuri byo. Ibyo byose twarabibonye kandi turabisobanukirwa. Mwibuka neza amagambo twagiye dusoma y'uburyo umugambi w'Imana wari ukomeye cyane ku meza y'imitsima. Turibuka amagambo Yesu yaganiriye n'abayuda ndetse n'abatambyi igihe baganiraga amagambo akomeye cyane. Twagiye dusoma muri Yohana 6:6 ku magambo twagiye dusoma kuri 43, kuri 44, muri 32, kuri 52, kuri 58. Ayo yose twagiye tuyasoma kugira ngo turebe icyo Yesu ari kuganira n'abantu. Twabonye ko Yesu yabwiye yuko ari we mutsima w'ubugingo, kandi n'ubundi twabonye yuko ijambo ry'Imana ari itabaza ry'ibirenge byacu, kuko twabisomye muri Zaburi 119 ku murongo w'105. Twabonye amagambo meza twize mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya, turi kureba akamaro k'ijambo ry'Imana, ndetse tureba ayo magambo tubona neza yuko ijambo ry'Imana rifite umumaro nk'uko twabibonye mu Baheburayo 4 ku murongo wa 12. Tubona ijambo ry'Imana ikintu rikora muri twebwe, ko ribereyeho kutwigisha, kutwemeza ibyaha, kudutunganya, kuduhanira gukiranirwa, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite imukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Twabonye ko ijambo ry'Imana ari ryiza cyane, kandi twajoje turi kureba umugambi w'umwanzi ku ijambo ry'Imana, aho uwo mugambi w'umwanzi wabayeho. Twabonye yuko umugambi umwanzi yakoresheje Roma ya Kiliziya Gatolika igakuraho uburyo bwose bwo kwiga ijambo ry'Imana mu binyejana bya mbere. Twari turi kureba amagambo yanditse mu byashuwe ku itorero ryitwa Tuwatira, aho twabonye rigeranye n'ifarashi y'umukara. Igihe ubu Kristo bwari bumaze rwose kuzimira, ahubwo tukabona none n'ifarashi igajutse ishushanya igihe ukuri kwivanze n'ibinyoma, kandi abantu ntibamenye ibyo ari byo. Ibyo byose twarabibonye, kandi tubona neza yuko umwijima Roma yateje mu isi. Tubona yuko yakuyeho ijambo ry'Imana, yabujije abantu kuryigisha, ibabwira yuko batagomba kuryigira ubwabo, ishyiraho abantu runaka bo kuryigisha, ifata Bibiliya irayibambura. Twagiye tubona ibintu byinshi cyane mu ijambo ry'Imana, ariko twari turi kwibaza ngo mbese Imana izatsindwa burundu ibintu byayo birangire? Twabonye amagambo meza cyane yanditse muri Daniyeli igice cyawo cya 8. Tubona amagambo meza cyane yavuga ngo ibyo bintu ngo bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, maze ubuturo bwera buzabone kwezwa. Twabonye neza yuko Imana yagiye ikoresha abana bayo batandukanye kugira ngo bongere batunganye ibintu Satani yari yarishe akoresheje Roma ya Kiliziya Gatolika. Twabonye neza yuko ibyo bintu Imana yagiye bishyira mu mwanya wabyo kugira ngo byongere bigaruke mu mwanya wabyo, kuko tuzareba neza imyaka 2300 igomba gushira ubuturo bwera bumaze kongera kwezwa. Tugeze rero n'ubundi mu kigisho gikurikiyeho tugiye kwigana, kuko muzi yuko twakomeje iki byigisho turi kureba ubuturo bwera, umugambi w'Imana, kuko turi kuzirikana isomo dukunda gusoma byanditse mu Kuva cyawo cya 25 duhereye ku murongo wa 8 n'uwa 9. Hari amagambo avuga ngo kandi bandemera ubuturo bwera nturi hagati muri bo. Ku murongo wa 9 avuga ngo muzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka ishusho y'ibyo mu ijuru uko biteye. Imana rero yashimye ko ubuturo bwo mu ijuru fotokopi yabwo yubakwa mu isi, kandi twagiye tubona yuko umugambi w'Imana kuri buri gikoresho cy'ahantu cyari giteretse, ndetse n'uburyo cyakoreshwaga byari umugambi w'Imana. Twabonye yuko ibyo bintu byari bikoze umusaraba w'Imana, umusaraba inzira y'agakiza, ibintu bishushanya ibyo Yesu yadukoreye ku musaraba. Kandi twabonye yuko ku meza y'imitsima abantu bose bategeka kuyaryaho,
ngo bakigira ijambo ry'Imana badafite undi muntu ribabwiye, kuko twabisonye mu ntambara ikomeye. Twashoze turi kureba tugira inama abaprotestani babandi bamaze kwiyunga na Roma, hakaba nta tandukaniro rigihari, abantu bakaba basigaranye izina gusa nyamara ibyo byashanyagwa bidahari. Tubabwira ngo bagomba kwiga ijambo ry'Imana bitonze bimbitse, kugira ngo bigenzure ijambo ry'Imana kandi Imana yongere ibasubize ku mahame y'ukuri. Kandi n'ubu ngubu tugiye kwiga ijambo ry'Imana, aho tugiye gukomeza ngo turebe neza mu buturo bwera, ahantu turi mu cyumba cy'ahera, turi kureba ibikoresho byari biri muri icyo cyumba cy'ahera. Twabonye igikoresho cya mbere yuko cyari ameza y'imitsima duturutse ku ruhande rw'ibumoso. Ubwo tugiye kugaruka hino hagati, tujya neza mu ndani ngo turebe ikintu cyabagamo hagati, cyari kiri hagati y'ameza y'imitsima ndetse n'igitereko cy'amatabaza. Icyo nta kindi, icyo ngicyo cyitwa igicaniro cy'imibavu. Nshuti zanjye rero bavandimwe, tugiye kwiga kino cyigisho cyitwa igicaniro cy'imibavu, ngo turebe akamaro kacyo, ngo turebe umwanya cyari giteretsemo, ngo turebe umugambi w'Imana kuri iki gikoresho, kandi tuze no gusoza turebe umugambi w'umwanzi. Ariko twibaza cya kibazo tugomba kwibaza ngo mbese Imana izatsindwa burundu? Reka dusenge Imana kugira ngo Imana iduhe imbaraga kandi twumvishe bino bintu nk'uko ishaka ko tubyumva. Mana Data wa twese, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turongeye turagushimiye muri uyu mwanya yuko ushimye yuko tugaruka imbere yawe. Wowe uri mu ijuru uduhagarikire, kandi ijambo ryawe ubwo ugifatishije abamarayika bawe imiyaga ngo rivugwe, abana bawe uduhe kurimenya, kandi ari njyewe ndetse n'abana bawe bariteze amatwi, uduhe umugisha wawe, udukure mu bwinanirwe, uduhe imbaraga kugira ngo ijambo ryawe rikore umurimo waryo muri twebwe, kuko tuzi yuko ngo rikora nk'umusemburo ushyizwe mu ifu, nk'umusemburo ushyizwe mu ifarini, cyangwa se agati gatoya cyane kitwa sinapisi, ngo karakura cyane kakagera hejuru. Ubarira ko natwe ukurira muri twebwe nk'ijambo ryawe, kugira ngo tugere ku kigero ushaka. Urakoze ko twumvishije mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe nshuti zanjye rero, tugiye kongera twige kino cyigisho, turi kureba amagambo avuga ngo igicaniro cy'imibavu. Mbese igicaniro cy'imibavu ni iki kandi cyakorerwagaho iki? Ni akahe kamaro cyari gifite mu buturo bwera? Mbese cyari kiri hehe? Uko muzi yuko dukunda kwiga ijambo ry'Imana dukoresheje umwuka, Bibiliya, kugira ngo dusobanukirwe neza n'ikintu cyose n'ahantu cyabaga giteretse. Tugiye n'ubundi kwiga aya magambo duhereye kuri ya magambo dukunda gusoma, ariko nagira ngo mbanze mbarangire igicaniro cy'imibavu n'uburyo cyari gikoze, kuko muzi neza dutangira bino byigisho ko twagiye tubona uburyo Imana yubatse inzu yayo ikoresheje abana bayo yahaye umwuka wayo kugira ngo bareme ibyo bikoresho. Twabonye uwo bita Besarili mwene Huriya uwo nguwo ari Imana yakoresheje kugira ngo areme ibikoresho, ndetse akoresheje n'undi mugenzi we kugira ngo bareme ibyo bintu nk'uko umwuka w'Imana yari yabahaye kubirema. Rero tugiye gusoma amagambo ari mu Kuva igice cya 37, dusoma ku murongo 25 tugeze 29, ngo turebe umugambi w'Imana kuri iki kintu. Hari amagambo y'umutwe w'amagambo uvuga ngo igicaniro cyo koserezaho imibavu. Hari amagambo avuga ngo kandi abaza igicaniro cyo koserezaho imibavu mu mushita, uburebure bwacyo bw'umurambararo buba umukono umwe, n'ubugari bwacyo buba umukono umwe, kingana impande zose. Uburebure bw'igihagararo buba mikono 2, akibazanya n'amahembe yacyo, akiyagirizaho izahabu nziza hejuru yacyo no mu mbavu zacyo impande zose no ku mahembe yacyo, kandi akigotesha umuguno w'izahabu. Agicurira ibifunga 2 mu izahabu, abishyira munsi y'umuguno wacyo ku mbavu zacyo zombi, biba bityo gusesekwamo imijisho ikiremerezwa. Iyo mijisho yibaza mu mushita, ayiyagirizaho izahabu, arema amavuta yera yo gusiga n'umubavu mwiza w'ikivange nk'uko abahanga bawinjiza. Bino bintu nk'uko muri kubyumva neza, ni uko ijambo ry'Imana ritubwiye uburyo igicaniro cy'imibavu cyari cyubatse, ritubwiye uburyo cyaremwe, ritubwiye rero n'ukuntu cyari kimeze. Tugiye kureba none n'ubundi umwanya wacu cyari giteretsemo, nk'uko mubizi ko dukunda kubikora, kugira ngo turebe ahantu iki gitereko, icyo gikoresho cyari giteretse. Tugiye gukomeza dusoma amagambo dukunda gusoma
mu kuva igice cya 40 duhereye ku murongo waho wa mbere. Uwiteka abwira Mose ati, ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere uzashinga ubuturo nkuko twabibonye, niko ihema ry'ibonaniro ushyiremo isanduku y'ibihamya, wikingirishe wa mwenda, winjizemo n'ameza, ushyiremo ibyo kuyaterekaho mu buturo bwabyo, winjizemo n'igitereko cy'amatabaza, ukongeza amatabaza yacyo, kandi igicaniro cy'izahabu cyo koserezaho imibavu uzagishyira imbere y'iyo sanduku y'ibihamya, kandi uzakinga umwenda mu muryango w'ubwo buturo. Murumva neza igicaniro cy'imibavu cyari giteretse imbere ya wa mwenda ukingiriza hera cyane. Ubwo murumva yuko ari ku murongo ugororotse cyane uvuye mu rugo ugahita ugera ahantu ku murongo ugororotse mu cyumba cy'ahera, kandi uwo murongo ukomeza ugororotse mu cyumba cy'ahera cyane. Hari isanduku y'amategeko y'Imana, ayo tuzareba turi gusoza bino byigisho. Ariko reka mbibutse ko no ku murongo utambitse hari ibindi bikoresho. Uvuye ku murongo ugororotse mu gicaniro cy'imibavu mo hagati, ku buryo iburyo bwacyo hari ikintu cyitwa ameza y'imitsima, ariko ku ruhande rw'iburyo hari nanone ikintu cyitwa igitereko cy'amatabaza. Ubwo ku murongo utambitse nawo wari ukozemo ibyo bikoresho, maze iyo shusho yose igakora umusaraba wa Kristo. Nk'uko muri kubyumva, umurongo ugororotse uvuye mu rugo n'umurongo ugororotse utambitse uvuye ibumoso ugera iburyo bw'igicaniro cy'imibavu. Rero iki gicaniro cy'imibavu tugiye kukiga tukimbitse, ngo turebe ibyakorerwagaho, ngo turebe n'umumaro wacyo, ngo turebe niba koko n'umwanzi nawe yarakigabyeho ibitero, kandi turebe mbese niba Imana yarakomeje gutsindwa ku mugambi wayo. Tugiye gusoma amagambo aboneka mu Kubara igice cya 15, turahera ku murongo wa 27. Ku murongo wa 27 hari amagambo avuga ngo, kandi umuntu umwe nakora icyaha atakitumye, atanga umwagazi w'intene utaramara umwaka ho igitambo gitambirwa ibyaha, umutambyi ahongerera umuntu wajijwe agakorera imbere y'Uwiteka icyaha atakitumye, kandi namara kumuhongerera uwo muntu azababarirwa. Aya magambo arakomeye cyane, yerekana neza yuko iki kintu cyakorerwaga mu buturo bwera. Tugiye kureba umurimo wakorerwa ku kintu cyitwa igicaniro cy'imibavu. Igicaniro cy'imibavu cyakorerwaga iki? Ku murongo wa 28, umutambyi ahongera umuntu wajijwe agakorera imbere y'Uwiteka icyaha atakitumye, kandi namara kumuhongerera uwo muntu azababarirwa. Hano turi kureba umurimo wakorerwaga ku kintu cyitwa igicaniro cy'imibavu. Igicaniro cy'imibavu cyari gifitanye ubumwe neza n'ikintu cyitwa igicaniro cy'ibitambo cyabaga mu rugo, kuko ubundi mu gukira k'umunyabyaha habaga ubufatanye bukomeye cyane bw'umunyabyaha, hakaba ubufatanye bw'igitambo, hakaba n'umufatanye bw'umutambyi wabaga ugiye gukora ibyo bintu. Ibyo bintu uko ari bitatu tugiye kubireba, ngo turebe umurimo n'ukuntu byakorwaga. Iyo umunyabyaha yazanaga igitambo cye ku gicaniro cy'ibitambo mu rugo, maze akacyaturaho ibyaha bye byose yakoze, mu buryo bwo kubabazwa n'icyaha cye, agafata icyuma akisogotera intama yazanye cyangwa ihene cyangwa intungura, maze ngo kuko kubabazwa n'ibyaha bye, maze ngo kubabazwa n'ihene iri gupfa cyangwa intama, uwo munyabyaha agakura ibyiringiro byo kw'iyo hene, maze akababazwa n'urupfu rwa Yesu uzapfa apfira ibyaha bye, maze uwo munyabyaha akababarirwa. Ariko mbere y'uko uwo munyabyaha agera kuri iyo step yo kubabarirwa, umutambyi yahitaga akora umurimo we nawe. Umutambyi yafata akoraga iki? Ayo maraso uwo munyabyaha yabaga amaze kumena ku itungo, umutambyi yarayafataga, maze yarangiza akayajyana akayasiga ku mahembe y'igicaniro cy'imibavu, yarangiza ngo agafata n'imibavu. Niyo mpamvu cyitwa n'igicaniro cy'imibavu. Tugiye kureba umurimo wagikorerwagaho, umurimo ukomeye cyane tugiye kureba wagikorerwagaho, umurimo w'umutambyi ndetse ushushanya Yesu Kristo. Igihe uwo mutambyi yafataga ayo maraso akayavanga n'imibavu, igihe yamaze ngo kwisekura neza, iyi mibavu ishushanya ibintu Yesu yadukoreye, imibavu ishushanya ibyo Yesu yadukoreye, uburyo ngo yabayeho nta cyaha akora, kandi imbere y'Imana akagaragara ko ari umuziranenge. Iyo mibavu ihumurira Imana neza, igatuma umunyabyaha yemerwa imbere y'Imana.
Ibyo bintu rero nibyo umunyabyaha byamukizaga, kandi umutambyi ibyo yarabyifashishaga. Amaraso umunyabyaha yabaga yamenye ku gicaniro cy'ibitambo akoresheje yayamenye ku itungo yazanye, ndetse n'imibavu yabaga iri mu buturo bwera ngo yabaga ihumura cyane. Umunyabyaha yayongererwagamo kugira ngo ibintu bye byo byemerwe imbere y'Imana. Igicaniro cy'imibavu tugiye kukireba mu buryo bwimbitse cyane kugira ngo tumenye neza umugambi w'Imana, tuze no kureba umugambi w'umwanzi kuri ibyo bintu. Umurimo w'umutambyi rero turi kuwureba mu kubara igice cya 15 ku murongo 28, aho turi kubona umurimo w'umutambyi n'uburyo uwo murimo wakorwaga. Rero hari ikintu gikomeye cyane nshaka kubabwira kijyanye n'umurimo w'umutambyi ndetse n'umurimo w'umutambyi wacu witwa Yesu Kristo. Urwa mbere rwariho mu gice cya 2 ku murongo waho wa mbere n'uwa 2, ndagira ngo dusomeho amagambo meza cyane muyumve. Urwa mbere rwa Yohana igice cya mbere ku murongo waho wa 2, ngo dusomeho amagambo aya ariho, maze mwumve ibintu Imana ishaka kutubwira mu ijambo ryayo. Bana banjye bato, mbandikira ibyo kugira ngo mudakora icyaha. Icyakora nihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka. Uwo niwe mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa, ahubwo n'iby'abari mu isi bose. N'iby'abari mu isi bose. Iyo dusomye amagambo yandi aboneka mu Baheburayo igice cya 7, turi kureba umurimo w'umutambyi, ngo turebe umurimo wakorwaga ku kintu cyitwa igicaniro cy'imibavu. Abaheburayo igice cya mbere ku murongo ku gice cya 7 turasoma duhereye ku murongo waho wa 26. Abaheburayo igice cya 7 turasoma duhereye ku murongo waho wa 26. Hariho amagambo akomeye cyane kandi avuga ngo byari bikwiriye ko tugira umutambyi mukuru umeze atyo, wera, utagira uburiganya, utandura, watandukanijwe n'abanyabyaha, kandi washyizwe hejuru y'amajuru, utagomba iminsi yose nka ba batambyi bakuru bandi kubanza kwitambirira ibitambo by'ibyaha bye ubwe, hanyuma ngo abone uko abitambirira abandi, kuko ibyo yabikoze rimwe ngo bibe bihagije iteka ubwo yitambaga. Ibi bintu bivuze iki bavandimwe? Bivuze ngo ibitambo abantu batambaga, n'ubundi muzi ko mu buturo bwera abatambyi babanzaga kwitambirira ibitambo byabo, maze barangiza bakajya no gutambirira abandi ibitambo. Ibyo rero Yesu yabikoze rimwe gusa, kandi ntabwo yitambiriraga, ahubwo nitwe yatambiriraga. Ibyo byamugize umutambyi, bimugira n'igitambo kizima, bimugira umutambyi mukuru mu buturo bwera bwo mu ijuru. Aribyo tugiye gusoma mu Baheburayo. Aya magambo n'ubundi arakomeye cyane, yerekana yuko dufite umutambyi mukuru. N'ubundi reka nkomeze mbereka aya magambo y'uburyo dufite umutambyi mukuru uduhongera mu buturo bwera bwo mu ijuru, ari we Yesu Kristo. Imana yacu ishimwe cyane. Mu Baheburayo igice cya 8 ku murongo waho wa mbere hari amagambo avuga ngo mu byo tuvuga. Ni ibiki tuvuga? Ibintu abantu bavuga ni byinshi cyane mu buryo butandukanye, ariko ndagira ngo mwumve ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera aheraho mu ihema ry'ukuri, iryo abantu batabambye, ahubwo ryabambwe n'umwami Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Muzi neza yuko n'ubundi Mose yahawe fotokopi y'ibintu byo mu ijuru. Rero n'ubundi hano bari kutubwira yuko hari ihema ry'ukuri, iryo abantu batigeze babamba. Rero ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru, ni Kristo bavandimwe. Nibyo twasomye mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 2 ku murongo waho wa mbere, turi kureba ngo bana banje batoya, mbandikira ibi kugira ngo mudakora icyaha. Nyamara nihagira umuntu ukora icyaha, nibyo twari turi kureba mu kubara igice cyaho cya 15, turi kureba ku murongo 27 na 28. N'ubundi ibi byaha, imbabazi zasabirwaga abantu bakoze ibyaha batabyitumye. Ariko iyo tugiye kureba mu ijambo ry'Imana tukareba abantu babaga bakoze ibyaha babyitumye, byabaga bikomeye cyane, kandi abo bantu ubundi bateje ijuru ikibazo. Kuko niba umuntu yaramaze kumenya neza yuko rwose ari umunyabyaha, akaba yaramaze kumenya n'uburyo icyaha kiremereye, akaba yaramaze kumenya uburemere bw'icyaha n'uburyo ari kibi, ariko yarangiza
icyaha akongera akagisubiramo, akongera akajya kwizunguriza muri cyo. Ndagira ngo mubwire yuko nta gitambo kigomba kumuhongerera cyari gihari. Ibi bintu turi kureba ni iby'abantu bakoze ibyaha batabyitumye. Abantu bavuga bati rwose mwami ibi bintu twari turi mu bujiji, ariko niba umuntu amaze kumenya ukuri akaba nta bujiji afite ku kintu ariko akaba ari kongera kugisubiramo, uwo muntu Bibiliya hari ukuntu imudefinisa, hari ukuntu imuvuga, kandi uwo muntu afite ingorane zikomeye cyane bavandimwe. Ibi bintu bivuga iki? Mu byo tuvuga igikomeye n'iki ngiki, dufite umutambyi mukuru umeze atyo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukora ahera ho mu ihema ry'ukuri, ibyo abantu batabambye ahubwo byabambwe n'umwami Imana wacu. Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire yuko mu magambo ijambo ry'Imana ryatubwiye abantu bonyine bafite amahirwe yo kongera kubabarirwa n'Imana ni abantu bakora ibintu bafite ubujiji, bafite ubujiji, badasobanukiwe n'ibintu barimo. Aba bantu bafite uburinzi bw'Imana, kandi Imana izabarengera ibamenyesha ukuri, nk'uko byanditswe mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 17 ku murongo wa 30, ngo Imana yihanganira ibyaha byakozwe mu bujiji, ngo ariko ikaburira umuntu wese igihe amaze kumenya ukuri kureka iyo nzira akayitera umugongo. Ariko byacura iki? Umuntu aramutse yongeye gusubira mu byaha, akongera kwibambira Yesu Kristo, akongera gukora ibintu bibi cyane kandi nta bujiji afite, n'ibiki byamubaho? Turaje tubirebe mu ijambo ry'Imana, turebe ibyo bintu n'ukuntu byaba kuri uwo muntu n'ibintu byamubaho, kubera yuko uwo muntu aba adafite ubujiji. Uwo muntu ateje ijuru akaga, kandi ibintu bye birakomeye cyane kugira ngo bizasubirwemo. Niyo mpamvu twasomye amagambo twari turi gusoma mu Kubara 15 ku murongo wa 27 na 28 avuga ngo kandi umuntu umwe nakora icyaha atakitumye. Urumva, ni umuntu waba utakitumye, ni umuntu waba utakigambiriye. Uwo muntu byagendaga gute? Atamba umwagazi w'ihene utaramara umwaka aho igitambo gitambirwa ibyaha. Ariko ku murongo wa 28 ndi kubabwira umurimo w'umutambyi, baravuze ngo umutambyi ahongera umuntu wajijwe agakorera imbere y'Uwiteka icyaha atakitumye, kandi namara kumuhongerera uwo muntu azababarirwa. None byacuraga iki? Umuntu wabaga ukoze icyaha atakitumye, wabaga ukoze icyaha akizi neza, nta bujiji afite, yabyihitiyemo, yarangiza agatera umugongo imbabazi z'Imana zamutambiwe, yarangiza akongera kwibambira Yesu Kristo. Byagendaga bite? Ku murongo wa 30 baranditse ngo ariko umuntu ukora icyaha yihandagaje, naho yaba akavukire cyangwa umusuhuke, uwo muntu aba atutse Uwiteka, nuko akurwe mu bwoko bwe, kuko yasuzuguye ijambo ry'Uwiteka agaca ku itegeko rye. Uwo muntu akurweho rwose, azagibwaho no gukiranirwa kwe. Aya magambo arakomeye cyane. Ndagira ngo mbabwire yuko iki gitambo, umurimo wakorwaga ku gicaniro cy'imibavu, wakorerwaga umuntu wakoze icyaha atakitumye. Reka mbabwire bavandimwe, uwakwereka abantu bongera kwizunguriza mu cyaha kandi baramaze kuvaho ubujiji. Abantu bakongera kwizunguriza mu cyaha, barababajwe n'icyaha, barakirariye amajoro, baragiye kwaturira abantu ibyo bakoze, barabonye imvune n'ubuntu n'ukuntu biremere, ariko bakongera gutinyuka kugikinisha. Abantu ngo babakinira ku cyaha, babakinira ku mwobo, hejuru y'umwobo w'inzoka. Nyamara abantu ngo ntabwo bazi ibintu baba bakinisha. Ijambo ry'Imana ritwereka neza yuko umurimo ukorwa ku gicaniro cy'imibavu ugomba gutunganya abantu bafite icyaha mu bujiji. Reka wumve Bibiliya ikintu ivuga ku bantu bakora icyaha bakizi. Ibi bintu birakomeye cyane. Iyo dusomye amagambo aboneka mu Baheburayo, aya magambo ndagira ngo muyumve. Amagambo aboneka mu Baheburayo igice cya 10 ku murongo waho wa 26 ndagira ngo nyabasomere. Abaheburayo igice cya 10 ku murongo waho wa 26 niyo nshaka kubasomera. Aya magambo aravuga ku murongo wa 26, niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri, ntihaba hagisigaye igitambo cy'ibyaha keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Uwasuzuguye amategeko ya Mose ko atababarirwaga, ahubwo bakamwica abagabo 2 cyangwa 3 bamushinje, nkaswa wakandagiye umwana w'Imana, agakiresa amaraso y'isezerano yamwejeshejeho, agahemura umwuka utanga ubuntu,
ngo nimugira ngo azaba akwiriye igihano gikabije cyane kuruta iby'aba bandi. Ibi bintu birakomera ngo mubyumve mwitonze, kandi ibi bintu bigomba kugera ku muntu wahemukiye Imana abizi neza. Njye nibuka amagambo Pawulo yanditse mu rwambere rwa Pawulo, aravuga mu rwambere rwa Timoteyo, aravuga ngo ndashimira Imana Data ngo yuko yatekereje yuko no kwizerwa ikangabiza umurimo we, ngo nubwo nabanje kuba umutukanyi, ngo nubwo nabanje kuba umunyarugomo n'urenganya abandi, ngo ariko ndashima Yesu Kristo kuko yambabariye, ngo kuko ibyo ngibyo nabikoze mu bujiji ntarizera. Umuntu wamaze kwizera yarangiza agakora ibintu nta bujiji afite, uwo munyabyaha ateje ijuru akaga cyane, kandi igitambo kimuhongerera nta gihari. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana ribwira umuntu kwitonda, kandi kugira ngo nimba amaze kuva mu bujiji akomeze akorane n'Imana, kugira ngo ahindukire Imana, maze ngo akorane n'Imana mu buryo bwo kuzinuka icyaha no kukigendera kure. Hari amagambo akomeye nshaka kugusomera mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye kugira ngo bino bintu byumve neza. Reka nsome amagambo ari kuri paji ya 362. Baranditse ngo mu mutima utarahindutse haba harimo gukunda icyaha, kandi ugahora ugishakira urwitwazo. Naho umutima wahindutse wanga icyaha urunuka, kandi uhora uharanira kugitsinda iteka ryose. Reka mbabwire bavandimwe, ushobora kwisuzuma ukareba uruhande uhagazemo niba ugikunda icyaha kandi ugahora ugishakira urwitwazo. Aya magambo arakomeye cyane, kandi nagira ngo uyiteho, kuko Imana yatubwiye mu ijambo ryayo yuko tugomba kureba kandi ngo duve ku cyaha mu buryo bw'imigirire yacu yose. Ushobora kwibaza ngo mbese igicaniro cy'imibavu cyakorerwagaho uwuhe murimo, kandi n'uwuhe murimo wakorwaga, ni iki cyakorerwagaho? Hari amagambo akomeye cyane nshaka kubabwira y'ibintu bitatu byakorwaga ku iki gicaniro cy'imibavu. Ikintu cya mbere cyakorwaga ku gicaniro cy'imibavu ni ibintu bitatu byangombwa byabaga bikenewe kugira ngo imbabazi ziboneke ku muntu witwa umunyabyaha. Hasabwaga amaraso yandi umunyabyaha akorera ku gicaniro cy'ibitambo, akayaha umutambyi maze akayazana. Umutambyi yabaga agomba kuba afite amaraso y'igitambo kitagira inenge, yamaze kwaturirwaho ibyaha by'umunyabyaha, maze ubwo ngubwo akaba yamaze kwanduzwa. Nanone kandi umutambyi yabaga akeneye ikintu cyitwa imibavu. Iyo mibavu ishushanya ibintu Yesu yadukoreye ku musaraba, uburyo yabayeho mu isi nta cyaha akora. Ibyo bintu bikaba nk'imibavu ihumurira Imana imbere yayo, maze ibyo ngibyo rwose umutambyi yabaga bifite, ngo iyo mibavu akayifata akayihonda, maze ngo iyo mibavu yamara kuyisekura ikaba igomba guhumura neza, kuko yayo igomba kwivanga na ya maraso yazanye. Maze ibyo bintu byose umutambyi akabifata, maze yarangiza ngo akabishyira ku gicaniro cy'imibavu. Ubundi byarangiza ibyo bintu bigahumurira Imana neza, umunyabyaha akabona imbabazi z'Imana. Ariko n'ubundi umunyabyaha ntabwo yabonaga nawe yarekeye, ahubwo yabaga yasigaye mu rugo, agasigara atakamba, agasigara avuga ati Imana yanjye biragenda gute, agasigara akavuga yibaza mu mutima kandi yinira cyane, kugira ngo umurimo w'amasengesho ari gukora uhuze n'ay'umutambyi ari kumukorera. Ibyo bintu bivuga uburyo umurimo wa Yesu aka kanya uri gukorwa mu buturo bwera bwo mu ijuru. Nawe arahera cyane, yinjiye muri icyo cyumba cyahera cyane, mu cyumba cyahera cyane mu cya 444. Igihe rwose yinjiraga muri icyo cyumba kandi urubanza rwahise rutangira, nibwo butuma umugabo witwa William Miller yari ari kwamamaza mu cya 433, ari kwamamaza ubwo butumwa kugira ngo abantu bazihane. Imyaka 11 yose yashize ari kubyamamaza, kugira mu cya 444 Yesu yinjira ahera cyane, yari ari guteguriza abantu mu buryo bwo kugira ngo batazasangwa badashyitse. Ariko urebye abantu bo muri iyi minsi y'imperuka, igihe batubwira yuko Yesu yicaye mu cyumba cyahera cyane nk'uko ibyanditswe bitubwira, kugira ngo umurimo w'umutambyi uri gukorwa neza kuko yahamaraga umwaka umwe, ariko abantu bakaba bidamarira nta kintu bari gukora mu buryo bwo gusigara muri iyi si ahagera nko mu rugo, igihe umutambyi yabaga yagiye ahera kumuhongerera. Ariko abantu ubu ngubu nta kintu bari kwitaho, kandi umunyabyaha muri cya gihe yabaga yasigaye mu rugo ari kurira, ari gutakamba, ari kuvuga ati mbese igitambo cyanjye kiremerwa. Ariko abantu muri iyi minsi nta kintu bitayeho, nyamara kandi ibyo bintu biteje akaga cyane. Umutambyi yabaga agomba no kugira ikintu cyitwa andi amaso ya Yesu, ibintu bishushanya amaraso ya Yesu,
kandi ibyo byose yabifatanya umunyabyaha akabona imbabazi kandi akababarirwa. Imana yacu rero ishimwe cyane kandi twongerera imbaraga mu buryo bwo kumenya bino bintu kugira ngo tugere ku rugero rushyitse rw'amategeko yera y'Imana. Ndagira ngo ubwo maze kubabwira umugambi w'Imana ku gicaniro cy'imibavu n'ikintu cyakorwaga, turebe umugambi w'umwanzi turi kugera ku musozo. Nababwiye yuko muri iki kintu iyo tukigezeho tubanza kwibaza ibintu bikomeye cyane biri muri Daniyeli. Turi kureba amagambo yanditse muri Daniyeli igice cyawo cya 8 ku murongo wa 13 kugeza 14, ndetse no muri Daniyeli 11 ku murongo wa 31. Turi kureba ibyo bintu by'umwijima Roma yateje mu isi. Nabwiye yuko ibyo bintu n'ubundi nk'uko Daniyeli yari yarabyeretswe, yabonye yuko ngo uwo mutware, uwo mwami azahagurutsa ingabo ze zonona ubuturo bwera, ngo zibunyage, ngo ziburimbure, ngo zihagire amatongo. Kandi twabibonye neza yuko ibyo bintu byabaye ku itorero rya 4 ryitwa Tuwatira, aho umwijima wagose mu isi, ibintu byose bigakurwaho, ubuturo bwera bugasenyuka, nta kintu kimwe cyasigaye kiriho. Nyamara nk'uko twabibonye umugambi w'Imana ngo udashobora gusenyuka burundu, ahubwo twabonye neza yuko ibyo bintu bizageza imyaka 2300 ubuturo bwera bukongera kubakwa neza bukaba bwuzuye. Nyamara tugiye kureba umugambi w'umwanzi. Mbese ku kintu cyitwa igicaniro cy'imibavu, Satani nacyo yaba arakigabye igitero? Ninde yakoresheje ku kigabe y'ibitero? Ni gute byagenze kugira ngo umurimo w'ubutambyi w'ikintu cyakorwa ku gicaniro cy'imibavu ukurweho? Ibyo bintu iyo tubirebye mu mateka yo muri ya myaka y'umwijima, tubona neza n'ubundi ryatorero riri mu isi ryakomeje guteza umwijima muri ibi bintu, kuko ubuturo bwera bwarasenyutse. Nibyo nababwiye muri Daniyeli igice cyawo cya 8, aho twasomye ngo azahamagaza ingabo ze zonona ubuturo bwera, zisenye buri kintu cyose zigikureho. Kandi n'ubu ngubu ibintu niko byagenze bavandimwe. Yego mushobora kuvuga amatari ko se ayo makuru uri kuyakure ari mu ijambo ry'Imana, kandi niyo utasobanukirwa ijambo ry'Imana ushobora no kujya ku mateka ukabibona neza, ukareba ukuntu ibintu byagenze. Iyo Roma ya Kiliziya Gatolika ibintu yakoze mu isi, umwijima yateje mu isi mu buryo bwo kuraho nanone igicaniro cy'imibavu. Iyo igicaniro cyavugaga umurimo w'ubuhuza wa Yesu, kuko ku gicaniro cy'imibavu umunyabyaha yiyungaga n'Imana mu buryo bw'imibavu. Yashyirwaga ku gicaniro cy'imibavu amaraso ya Yesu Kristo, ndetse rwose umutambyi agasabira umunyabyaha kugira ngo umunyabyaha yongere yungwe n'Imana. Ariko uwo murimo w'umuhuza wa Yesu wasimbujwe n'abantu beza ngo bapfuye, abo bantu bitwa batagatifu, ndetse n'umurimo wa Mariya nyina wa Yesu, bavuga yuko ngo abasabira kandi ngo akaba bujuje n'Imana. Ibi bintu birakomeye cyane kandi ni ubuyobe bukomeye cyane itorero Gatolika ryateje mu isi, aho bavuga yuko umuntu ngo ashobora kubasabira. Nyamara Yesu wenyine niwe bavuga yuko ari we muhuza w'Imana n'abantu. Nta wundi muntu washyiriweho ku isi ugomba kuba umuhuza w'Imana n'abantu. Umurimo wa Yesu ku gicaniro cy'imibavu nawo warashemwe, wateweho ibitero, kandi nawe urasenyuka kubera yuko abantu beza bitwa batagatifu ngo bapfuye. Abantu nabo bashobora kuba barakoze ibyango nibo bashobora kubasabira. Umurimo w'ubuhuza wa Yesu nawo wakuweho, kandi Mariya ngo niwe ugomba gusabira abantu kandi ngo akabunga n'Imana. Ibyo bintu nabyo ni ibinyoma bavandimwe. Ndagira ngo mbabwire yuko ijambo ry'Imana ryabihakanye, kubera yuko n'umwijima waje mu gihe cy'umwijima mu myaka 1260. Iyo dusomye mu ijambo ry'Imana ritwereka neza umurimo w'ubuhuza wa Yesu. Reka dusome amagambo aboneka mu rwambere rwa Timoteyo igice cyawo cya 2 ku murongo waho wa 5. Niwo turebe ibyo bintu neza, ngo turebe umurimo w'ubuhuza wa Yesu n'umuntu wemerewe guhuza abantu n'Imana, atari abantu beza bapfuye nk'uko abantu bajya babyigisha. Urwambere rwa Timoteyo igice cyawo cya 2 ku murongo wa 5 baranditse amagambo akomeye cyane ngo kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. Ntabwo abantu beza bapfuye aribo bahuza abantu n'Imana. Ntabwo Mariya ari we uhuza abantu n'Imana, kuko nawe yarapfuye, kandi nimba yarapfuye yizeye ategereje ubugingo buhoraho. Ariko bavandimwe, iwakwereka abantu bavuga yuko abantu beza bapfuye babo aribo babahuza. Reka babwire, ubu ni ubuyobe bukomeye cyane, kandi ijambo ry'Imana ritubwiye amagambo akomeye ngo avuga ngo umurongo wa 5 ngo kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza
umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu, ari we Yesu Kristo. Imana yacu ishimwe cyane. Iyo dusomye n'andi magambo aboneka mu byakozwe no mu gice cya 4 ku murongo wa 12, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo kereka iryo ryonyine ari ryo rya Yesu Kristo. Ndetse niyo dusomye mu gitabo Yohana yanditse, muri Yohana igice cya 14 ku murongo waho dusomaho uvuga ngo Yesu Kristo niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Satani mujyanye. Mbese bavandimwe, ninde uhaye uburenganzira abantu kwitwa abahuza b'Imana n'abantu atari Yesu Kristo? Tubonye neza yuko n'umurimo w'ubutambyi wa Yesu, umurimo w'ubuhuza wa Yesu nawo wagabweho ibitero. Reka Imana rero twongere imbaraga kandi itwereke bino bintu. Ariko reka twibaze ngo mbese Imana yaratsinzwe, ibyo bintu birarangira, uwo murimo w'Imana ukurwaho burundu? Nkuko dusanzwe tubyibaza tujya gusoza ibyigisho byacu, ntabwo Imana igitsindwa. Ahubwo twakwibaza ngo ninde muntu waba waragaruye igicaniro cy'imibavu akongera kugisubiza mu mwanya wacyo, akongera kwerekana amahame y'ijambo ry'Imana yuko umuntu, abantu beza bapfuye batari babahuza Imana n'abantu, Mariya atari uhuza Imana n'abantu, ahubwo Yesu Kristo nkuko tubisomye mu ijambo ry'Imana ari we wenyine uhuza abantu n'Imana. Uwo mugabo yitwa John Calvin, kandi uyu nguyu niwe washinze abaperesibiteriyene. Iri ni itorero ryabayeho, kandi ijambo ry'Imana ritwereka neza mu mateka y'ibyabaye ko uyu mugabo yabayeho mu cya 509 kugeza mu cya 534, ari kugorora ndetse asubizaho amahame y'ibintu by'ijambo ry'Imana. Yashyize amahame y'ijambo ry'Imana ku mugaragaro, ndetse niyo mwajya kuri interineti zanyu mukamusacinga ngo murebe uwo mugabo witwa John Calvin, uyu nguyu werereje amahame y'ijambo ry'Imana, akerekana yuko nta bantu bagomba gukizwa n'ibindi bintu bitandukanye, abahuza imbere hagati y'Imana n'abantu, ahubwo Imana igomba guhuzwa n'abantu bayo biciye mu gitambo cya Yesu. Ndabasabira umugisha w'Imana ngo Imana twongere imbaraga, kandi ndongera kubasaba kugira ngo mugenzure ijambo ry'Imana mwitonze, kugira ngo umwuka w'Imana abane natwe kandi atwongere imbaraga mu buryo bwo kureba neza ikintu dukwiriye gukora. Imana iduhe umugisha. Tubonye neza yuko umurimo wa Yesu Kristo nawo wagabweho ibitero. Tubonye uwo murimo n'uburyo uri gukorwa, ariko ndagira ngo mbabwire yuko uwo murimo ugiye kugera ku musozo, kuko Yesu n'ubundi ari mu cyumba cy'ahera cyane. Kuko muzi amagambo twasomyemo mu gitabo umugaragu w'Imana yanditse, turi kureba ayo magambo akomeye cyane mu Baheburayo igice cya 8 ku murongo wa 1, turi kuvuga ngo hari ibintu bikomeye cyane byo kuvugwa kurenza ibindi. Nuko dufite umutambyi mukuru wicaye iburyo bwikomeye cyane y'Imana, wicaye iburyo bw'Imana ngo adusabire, afite icyotero cy'imibavu mu ntoki ze, kandi ngo iyo akomeza yongere imibavu kujya ku masengesho yacu, maze igihe ngo tumutumbiriye Yesu Kristo adusabire imbere y'Imana, kandi imbabazi z'Imana zitubeho. Ndararika buri muntu wese kwizera igitambo cya Yesu, ngabe imbere y'Imana ashikamye, kandi ngo igitambo cya Yesu kimugirire umumaro. Ndakurarika mugenzi wanjye kugira ngo wakire ubuntu bw'Imana mu mutima wawe. Akira ijambo ry'Imana kuko niwe muyobozi. Nutabyakira abandi bantu bazarikuzanira, kandi nawe uzabyakira ndetse wemere n'inyigisho zabo idakomotse mu ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha kandi itwongerere imbaraga mu buryo bwo kugenzura amasezerano y'Imana, kugira ngo Imana itwongerere umwuka wayo. Imana itugirire neza kandi itwongerere imbaraga. Nibyo nsabye nanjye nisabira ngo Imana iduhe umugisha wayo, kandi iduhe kugera ku rugero rushyitse mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge Imana. Nanone Mwami mwiza, turagushimiye ubwo udukunda cyane, kandi ukabushimiye yuko twiga ijambo ryawe, wongeye kutwereka umurimo w'ubuhuza ukorerwa ku gicaniro cy'imibavu. Utweretse neza umurimo w'umutambyi n'umujyi wawukoraga, nyamara utweretse umurimo w'umwanzi n'umujyi wawukugabyaho ibitero. Uwiteka, turebye neza yuko utajya utsindwa, kandi ijambo ryawe ritweretse yuko buri mwanya ukomeza gukorana n'abana bawe kugira ngo werekane umurimo wawe. Reka imbabazi zawe zitubeho,
kandi abana bawe washimye ko bakurikira ijambo ryawe, bahe umugisha, uduteze intambwe kugera ku rugero rushyitsi rw'amategeko yera, kugira ngo tuzasanga tudashyitse, kandi ibyo ushaka bibe bitubeho, igicaniro cy'imibavu, igicaniro cy'ibitambo, ibyo ngibyo byose byungikana kugira ngo tubone amahoro yo mu mutima, uba ari byo dusesekazaho, kandi imbabazi zawe zitubeho, mu izina rya Yesu, amen, amen.